Uyu munsi rero turaganira ku gucungurwa k'umuntu. Turaza kurebera hamwe uburemere bw'umusaraba nk'ikiguzi cyo kuducungura. Turaza kurebera hamwe imbabazi, turebe gutsindishirizwa no kwiyunga n'Imana. Dukomereje aho twari tugejeje ejo, igihe umuntu yararangije gukora icyaha, uwo munsi Imana yahise itangaza imbabazi. Itangiriro 3:15 niho hambere havuga ukuntu Imana yatangaje imbabazi. Yaravuze ngo mu rubyaro rw'uyu mugore uhemukiye hazavamo uzakumena umutwe nawe uzamukomeretsa agatsinsino. Niryo sezerano rya mbere rivuga kuri Kristo. Imana yakomeje gushakisha inyuze mu nzira nyinshi uko yaduha imbabazi. Kuva mu itangiriro kugera kuri Maraki, hose aho ugaruka hose havuga kuri Yesu. Ibintu byose muzabona mu isezerano rya kera ibyinshi bivuga kuri Yesu no kuducungura. Reka duhere kuri Nowa. Nowa, Imana yamurokoranye n'umuryango w'abantu 8, hanyuma ibabwira kubaza inkuge mu giti cyitwa Gofero. Nabyo byaro gucungura. Hanyuma byakomereje kuri Aburahamu. Abantu benshi iyo bavuga Aburahamu bavuga isezerano ryo kubyara gusa. Aburahamu yari afite amasezerano abiri. Yari afite isezerano ryo kubyara, yari afite n'isezerano ryo kuba sekuruza w'amahanga. Kuri njye rero, isezerano ryatinze ntabwo ari ryo kubyara, ahubwo isezerano ryatinze no kuba sekuruza w'amahanga. Byamufasha igihe kugira ngo abanze gutunganirizwa kuzakomokwaho n'amahanga. Murabizi ko Imana imuhamagara, ashobora kuba yaratuye hagati ya Irani na Irake, yarazengurutse. Turebe mu guhaguruka kwe, yahagurukanye na se na nyina n'abantu batumvise ijwi, harimo na Loti, bose arabazana. Mutekereza ko Setera ingeso yo kubaza ibigirwamana no kubicuruza yayiretse kuko ahagurukanye na Aburahamu? Hoya, ngira ngo bagira nko mu nzira yabona igiti cyiza akavuga ati mwana wanjye buhagaza, ndabona iki giti kirimo imana. Mutekereza ko iminsi yose tumaze duteranira hano, umuntu ufite ingeso yamunaniye kureka, ndavuga ingeso mbi yamunaniye kureka, utekereza ko yakizwa nuko turi mu rusengero rwiza? Niko mubitekereza? Hoya, hari abantu bagira ingeso mbi wagira ngo bazishyiraho ifumbire mvaruganda, buri gihe zirushaho gushisha no kuba nziza. Ngewe nkizwa, umunsi wa mbere nagiye mu rusengero nabonye korale, ntekereza ko ari abamarayika bavuye mu ijuru bari butaheho nimugoroba. Noneho pastor ahagurutse kwigisha, ngira ngo niyo mana ibahagarariye. Hanyuma nyuma yaho naje kumenya ko ari abantu, ariko nabwo nkabona ari abantu beza cyane. Icya mbere nakoze rero, nahise mbatijwe, nahise nandikira korali. Ngeze muri korali nsanga ni abantu bene wacu, ntabwo bakira abamarayika. N'abantu barakara nkanjye, n'abantu bavuga nabi, n'abantu bahura n'utubazo twose nk'uko natwe duhura natwo. Byafasha Aburahamu igihe kugira ngo ahinduke sekuruza w'amahanga. Aburahamu yihakana umugore, Aburahamu urongora inshoreke, Aburahamu yuzuye amakosa. Mutekereze iyo Imana iza kumugira sekuruza w'amahanga akimeze kuriya, yari kubyara amahanga ameze ate? Nicyo kibazo twagize mu iyobokamana. Iyo ubyaye umuntu mu gakiza uri umunyantege nke, intege nke zawe zazikuba kabiri. Hari ijambo nkunda gukoresha: ibintu bitaguhinduye nta wundi muntu byahindura, ibitaragukijije nta wundi muntu byakiza. Niyo mpamvu ngaruke aho nasoreje ejo, reka twinginge Imana idushoboze guhinduka ku ngeso. Ibindi byose bizakurikiraho, ariko dusa na Kristo tugerageza guhinduka. Aburahamu igihe yatanga Isaka
natangajwe n'ukuntu ari bw'Imana yavuze ngo nibwo nkimenya ko unkunda. Mwibuke ko mbere yaho asengera Sodomu, Imana yaravuze ngo sinagira ikintu nkore Sodomu nta bw'inshuti yanjye. Ariko umunsi atanga Aburahamu nibwo Imana yadekaraye ko abayesekuruza w'amahanga. Reka mbabwize ukuri, imigisha yose Imana izayiduha, Imana izaduha ibirenze ibyo twasaba. Ikintu mfitiye ubwoba reka nkibabwire, nyanibaza ngo generasiyo izakurikira tuzayiraga iki mukurikije intege nke dufite? Kubera ko Yesaya yahanuye Yesu hasigaye imyaka 600 ngo avuke, aravuga ngo duhawe umwana w'umuhungu. Ntabwo dukwiye kuba dusaba Imana amasezerano agarukira kuri twe, dukwiye kugira amasezerano yambukiranya ibinyejana, byibuze tukagira umurage w'ubumana tuzasigira abazadukomokaho. Ngewe ibyo nibyo mfata nk'umugisha, naho ibindi ni inyongera, ni ibintu Imana iduha kugira ngo urugendo rukomeze. Ikintu umurage w'ubumana niwo nitaho cyane. Aburahamu, reka dukomereze kuri Yakobo. Yakobo yariganije umugisha, hanyuma umunsi yahawe umugisha iryo joro yarayahunze. Nonese reka mbabaze Abanyarwanda ko twahunze tubizi, ubu guhunga ni umugisha koko? Hari umugisha uba mu guhunga? Umuntu yahawe umugisha akarara ahunze, ageze mu nzira Imana iramwiyereka, abona urwego rufatanye isi n'ijuru, akangutse ha kugira ngo yihane, ahita abwira Imana ngo Mana ngo mu rugendo ngiyemo numpe ibiryo n'imyambaro, ningaruka ahantu nzahakubakira inzu. Mumbwize ukuri, ahantu harekenewe ibiryo n'imyambaro cyangwa harekenewe kwihana? Karame, ikibazo Yakobo yari afite hano cyari ibiryo n'imyambaro cyangwa yarakeneye kwihana? Abagezeyo kwa Labani, agezeyo akubita amaso abakobwa ba Labani, ahita atangira kurambagiza akiri impunzi. Bibiliya iravuga ngo kubera gukunda abagore cyane, umugore umwe yamukoreye imyaka 14 ngo nk'aho ari iminsi mike kubera gukunda abagore. Abarabyaye abuze icyo abagaburira, asubira kwa sebukwe ati inzara inyicanye n'abana. Sebukwe akamubwira tugakorera amatungo, ugakorera n'ibyo kurya. Nihuse Yakobo yariganije rimwe, bamuriganya inshuro 10. Hari igihe byageze igihe umutima we wenda nk'ugusandara kubera ubugome akoregwa. Nkiraha nagira ngo mbibutse kwica hari imbuto kandi ushobora kuzasarura. Mu bantu bize guhinga, nagira ngo mbibutse ko umuntu asarura ibisa n'ibyo yabibye kandi byinshi kuruta ibyo yabibye. Niyo mpamvu dukwiye kugerageza guhinduka no gusa na Kristo. Uzi ko Yakobo yarose amapfizi ava mu ijuru akamwimiriza umukumbi, bikamunanira kwizera, agahita ashishura uduti akadusiga amabara, akadushira ku bibumbiro aho intama zinywera amazi kugira ngo zime zitureba, hanyuma zibyara ibihuga n'ibitobo, yiga kuba umupfumu avuka mu bwoko bw'Imana. Hari ukuntu Imana iduhe amasezerano kwavuga ati ntawabyizera, ntawamenya, ugahita ushaka ukuntu wigwanirira kugira ngo ubigereho vuba. Nagira ngo mbibutse ko tutari muri kompetisiyo y'ubuzima, gerageza ube wowe muri Kristo Yesu. Umunsi umwe uburiganya bumumereye nabi, iby'umubiri yari yarabibonye, hanyuma arahaguruka arataha n'abagore be. Ageze ku cambu cya Yaboki ngo atekereze icyaha yakoze mu myaka 20 ishize, yohereza intama n'inka n'ibindi, ahita arabesha. Arababwira ngo nimuhura na Esawu mumubwire ngo yaragukumbuye, ngo izi ni intasha guhaye. Ego ko noneho bigera igihe n'umugore akunda nawe aramwohereza, n'ibyo yarasiganye byose abyikuraho, umutima ukomeza kumujya. Nagira ngo mbibutse ko umutima ntujya ruswa.
agarutse hakuno gicambu cha Yaboki akubitana na marayika amenya ko ari marayika atanga umugisha aramubwira tumva nagufashe sinkurekura utampaye umugisha akamubwira toya mbwira izina nguhe umugisha akavuga toya ngiye namenye ndumuhanga mukuriganya n'iyo zina nitwa ndashaka umumugisha ntivuze izina akamubwira ati mwijuru ntabwo ari uko dukora ntabwo ari uko dukora ibintu by'ubumana ntibiza mu buryo ngo bigeze hafi mu rukerera marayika akora ku mutsi w'itako akaguruka arareguka yumvisha ababa aravuga tumva reka mbivuge nitwa Yakobo ntimureba buri imana iza ahantu yakora ugahita usenga imana iza ahantu yakora ukamara iminsi uboneka imana iza ahantu yakora ukayegera ku neza yawe muri 40 imana igushoboze gusa nayo itarahakora kubera ko si umugambi w'imana kwibanza gukora ku mutsi uwo munsi nibwo Imana yadekaraye ko abaye azakomokwaho n'imiryango 12. Iri sezerano ryasohoye amaze imyaka 20 yose mu ruzerero. Hari ibintu byatindijwe nuko twatinze guhinduka. Uko tuzagenda twegera Kristo niko tuzava mu bwiza tujya mu bundi. Imana yakomezanije na Yosefu. Muribuka ko Yosefu afite ibintu 70 ahuriyeho na Yesu bisa neza ntabwo ari byo nshaka kuvuga hanyuma byaje ku byakomeje Abisirayeli bavuye muri Egiputa turi kuvuga gucungurwa bavuye muri Egiputa bisabye igitambo cy'amaraso gusiga amaraso ku nkomanizo nabyo byari gucungura hanyuma muribuka ko bari mu butayu bari mu butayu Imana yababwiye gutamba ibitambo reka ndaza kubasoreza igihe Balamu yaragiye kuvuma Abisirayeli byamunaniye kubavuma kuko abonye muri bo haryamye mu intare buri agendana natwe agendana natwe no mu ntege nk'izaca akatugwaza akadukuyakuya akakwingira kugira ngo arebe muzi umusozi witwa Jarin witwa Monkigali murareba panti hari ukuntu imeze nibaza nk'abasinzi batuye Jarin bazamuka bavuye Nyabugogo ukuntu Imana ibarindira kuri uriya musozi kuko uramutse utembye ushobora kutagaruka noneho ukagira ngo umuntu afite rasoro muri we akagenda akagaruka ubuntu bw'Imana bukamurinda bumurindiye kwihana na uzi by'Imana yakurinze uzinzira wanyuzemwe ubuntu bw'Imana bukabana nawe bukakugwaza kugira ngo uzahinduke Isirayeli kugira ngo izakugeze ku isezerano ry'agakiza hanyuma mu butayu Imana yababwiye gutamba ibitambo ariko nubwo batamba ibitambo byari ibintu biborohereza umwaka umwe gusa iyo watanga intama cyangwa inka cyangwa ibindi ayo maraso yatwikira icyaha umwaka umwe gusa umwaka washira kikongera kikakwicisha Yohana neguza ya Yesu ahanura Yesu yaravuze ngo dore ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mwiza ndashimira Imana ko bitagitwikirwa abikuza hamaraso ntabwo bakibitwikira kubera ko twe ntabwo nta nubwo twari kubona intama zo gutanga Abefeso ibice 2:8 9 haravuga ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira bishatse kuvuga ko gukizwa n'ubuntu agakiza nta kiguzi gasaba nyanumva bavuga butumwa benshi kuri ngewe saba bavuga butumwa beza kubera ko barababwira ngo nimuze iwacu twe dufite ikiganza gishushe tukirukane inyatsi na karande tugukureho imivumo n'imikasiro ariko bakakubwira ikiguzi wishura Yesu yaravuze ngo muhere w'ubuntu mutangire kandi hariho bamwe babayoboka
ariko kuri nge ntabwo ari ibintu byiza ni escroqueri ikoregwa mu byitwa iyobokamana agakiza n'ubuntu twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera hanyuma nagira ngo mbibutse ko hano naho hinjiremo indi nyigisho y'ubuyobe ivuga ko twakijijwe n'ubuntu ushaka wakwiba wasambana wakora ibyo ushatse byose ngo nta n'impamvu yo kugira umutima uhana kuko byose byarababari niba ubuntu butwemerera gukora ibyo ntabwo twasobanukiwe ubuntu ico buvuze ubuntu kugira ngo duhabwe ubuntu byamusabye ikiguzi cyo kujya kumusaraba hanyuma ubuntu bwaratuzuye bwasanze dupfuye buratuzura yusomye mu Befeso ibice bibiri umurongo wa 12 havuga uburyo twari dupfuye ubuntu bukatuzura haravuga ngo mwibuke kwico gihe mwari mudafite Kristo mutandukanijwe n'ubw'Isiraeli muri abashitsi ku masezerano y'ibyasezeranijwe ari nta byiringiro mufite by'ibizaba ahubwo mwari mwisi mudafite Imana rurema ubuntu bwatuzuye kuri ico kigero suri nyuma ho gato ntabwo kubabarigwa ntabwo bivuze ko bitamusabye ikiguzi uyu utekereza buri munsi ikiguzi byamusabye kugira ngo twe ducunguke bibiri iratubwiye ngo twari tudafite Kristo ngo bivuze ko tutari dufite umucunguzi ica kabiri twari dutandukanyijwe n'ubw'Isiraeli ibi nabyo ntekereza ko tutabyumva neza murabizi ko hari umwenda ukinza hera ariko hirya y'umwenda ukinza hera twebwe hari hiyongereyeho n'igikuta gitandukanya abayahudi n'abanyamahanga ikindi twari abashitsi ku masezerano ibyasezeranijwe nta byiringiro by'ibizaba twari mu isi tudafite Imana rurema ngo bivuze ko mu gutsindishirizwa hari mwimbabazi mu mategeko asanzwe cyangwa se mu bucamanza iyo usabye imbabazi bakaziguha bakubikira igihano bagategereza ni witwara neza imbabazi zizakomezanya nawe ariko ni witwara nabi mu mbabazi wahawe igihano kizaba kikigutegereje uzagenda ugikore bakongereyo n'ikindi gihano niko mu bucamanza bimeze nagira ngo mbwire abantu bateraniye hano twebwe Imana yaratubabariye iduhanaguraho ubusembwa itugira bere itubyara ubwa kabiri hanyuma iduha n'umurage mu bwami bw'Imana Bibiliya iravuga mu byakozwe n'intumwa 13:39 haravuga ngo kandi uwizera wese atsindishirizwa nawe mu bintu byose hanyuma nagira ngo mbabwire ko ntushobora kumva umusaraba utazi imbaraga z'icyaha dufite abantu urabona aya matorero amaze imyaka arenze 120 mu Rwanda n'abantu harimo abantu bakuriye muri Sunday school barakomeza basanga dusenga bakomerezaho ntibazi neza umunsi bakirijwe avuga ngo sinigeze mba umunyabyaha ukabije hanyuma ibintu byo gukizwa cyane nabyo nimo bimbaze nigeze gukorana n'umupasteri uvuka kwa pasteri noneho ku cumweru nkabona ntiyaje mu iterane ariwe siniya pastor nabaza se mushumba yabaye iki bakambwira ngo uyu munsi habaye umupira wa Rayon Sports na ape nana ndumirwa pe yabaza ni gute umushumba asiba iteraniro ryo guca umwete ari we muyobozi w'itorero kubera habaye umupira none nkajya nibaza ikintu cyabaye bikanshobera naje kumenya ko avuka kwa pasteur yani ibintu byo gukizwa nta ngufu nyinshi yabishiramo kubera ko n'ubundi byamusanze awari Yesu yaravuze ngo ubabariwe byinshi akunda cyane agira urukundo rwinshi
nagira ngo mbabwire ko umusaraba ahantu wadukuye twari gupfa no twari dupfuye kandi nta nubwo ari urupfu rusanzwe rw'umubiri twari kuzarimbuka by'iteka no kuzarimbuka by'iteka ngiye gukoresha ijambo riremereye nari nabihisemo kugira ngo mubyumve byasabye imana kwihekura iduha umwana ifite w'ikinege kugira ngo tubabarirwe ibyaha nigeze kumva umuvugabutumwa yatanze agatekerezo ntabwo nzi niba ari ukuri ijana ku ijana nibaza abavugabutumwa bavuga twinshi ariko nashaka kukabasangiza yatanze urugero rw'umwami yari afite umwana w'ikinege ubwo nashaka kuvuga umusaraba aho wadukuye uwo mwana w'ikinege yaje kuribwa n'umubu agwara malariya hanyuma aza gupfa ariko apfa bamenye ko yishwe na malariya iterwa n'umubu umwami arababara agira intimba ikabije yaje kubaza ubuhiri aravuga ngo nzahangana n'umubu ahantu hose nzawubona iyo asanga umubu ku ruhanga rw'umugabo ntiyareba ngo ni minisitiri ntiyareba bari bamaze kumumenya iyo bambonaga bavuga ati mundebere mundebere niba nta mubu ndiho hanyuma uwo muvugabutumwa yaravuze ngo uwo mwami ni imana umwana yapfuye ni Yesu umubu wamuriye n'icyaha camwiciye ku musaraba hanyuma inkuru nziza mu rubavu rw'uwo mwana havuyemo insecticide yica imibu ariyo maraso ya Kristo Yesu hari indi nkuru numvishe yo ni inkuru y'ukuri mu ntambara ya kabiri y'isi abongereza bariho baragwana hanyuma umusirikare umwe w'umuofisiye bamuha itegeko ryo kwica agasozi kose ni ukuvuga ngo ikintu cyose gihumeka kiraho acice uwo musirikare yarakijijwe yari yarakiriye Yesu umwami n'umukiza atekereza ukuntu agiye kwica abakecuru n'abana batazi icyo bazira birabira mugora ahitamo kwanga itegeko rya gisirikare murabizi gisirikare kwanga itegeko bifite uko bihanu icyabaye ni iki yari umujene Mariya no yari afite abana bato bari bakiri bato baza kumukatira igihano cy'urupfu kuko yanze itegeko rya gisirikare umugore we kumva ko agiye gupfakara ananirwa kubyakira ajya kuri kureba umuyobozi umujenerali yabayoboraga yayoboraga umugabo we aramubwira ati mu by'ukuri umugabo wanjye yego yishe itegeko ariko numva ntiteguye gupfakara n'abana babiri bakiri bato aramubwira ati manda wari umusivile taha hano nta mikino ihari turi mu ntambara ya kabiri y'isi ejo ikengere nivuga kuri kiliziya uzamenye ko umugabo wapfuye umugore arataha yarayateka umutwe ukuntu ari bubigenze mu gitondo kare kare azinduka mu munara kwa padiri azamuka aho ikengeri ivugira arayifata waje kuvuza ikengeri we yaraje kurura umugozi atanje kureba hejuru ntiyarazuriyo uko akumva ni icyuma kiremereye cyane uko akurura umugozi kigasya amagufa y'intoki akavuga ati ninde kuri kavuga umugabo wanjye arabapfuye arakomeza arafata ubundi nawe arakurura yumvishe itapfuga aragenda umugore ahita aramanuka afata ya magufa yamenaguritse ayahambirira mu myenda ajya kuri gereza abwira umujenerali ngo mfungurire umugabo uwo mujenerali aramubwira ngo umugabo yapfuye kare kare mu gitondo aravuga ati ntabwo yapfuye aramaze ngo ni gute atapfuye avuga ati kengere ntiyigeze ivuga ahita ahambura ya magufa aramwereka amvuga ngo nemeye gupfa mu cyimboshye kugira ngo umugabo wanjye adapfa kandi exactement ntabwo yari yapfuye aramubwira ngo kuva nabera nibwo nkibona umugore ukunda umugabo ku kigero umukunda ugenda bamuguha umutahana nubwo twicaye aha nubwo ibi bintu by'ubumana turiho turabikonsoma ku buntu
byasabye Imana kwihekura. Byasabye Imana gutanga umwana ifite ubukeneye. Hari indi nkuru numvise y'umugabo yaratuye kuri etage ahantu hanyuma umuriro uzamuka kuri etage. Atekereza ukuntu agiye gupfana n'umugore we n'abana bimunanira kwakira. Ahita afata ku nzu yo hakujya yigira nk'urutindo abwira umugore n'abana kwambuka vuba vuba. Bambuka banyuze ku mugongo we bambukira ku nzu yo hakujya hanyuma umuriro umuzamukiramo. Kavuga ngo ninde kura baraba bapfuye. Bageze hakujya ahita avuga ijambo rya nyuma. Yabwiye ngo madamu uzanderera abana neza mpfuye mu cimbo cyane. Nagira mbabwire ko ibintu nubwo tubikinisha, nubwo tubikiniramo, nubwo tubifata ari ukuntu tumaze kubihaga cyangwa se kumva kubona ari ibintu bisanzwe, twahawe ubuntu bukomeye. Isituwe na miliyari umunani zirenga abantu bamaze kumva izina rya Yesu byibuze rimwe mu matwi yabo ni miliyari ebyiri gusa. Haracari miliyari esheshatu batarumva izina rya Yesu habe n'umunsi umwe. Umushinwa umwe yaje gukorera inaha hanyuma uwo bari bagiye gukorana arakijijwe aramubwira ngo wabuzi no uwo mushinwa yaje kugerageza kwiyahura noneho uwo munyarwanda bakorana aramubwira ngo wabuze umuntu yitwa Yesu aramubwira ngo Yesu ntabwo muzi gucakora umunyiretse namukora. Aramubwira ati hari umuntu yitwa Yesu yapfiriye abantu yabaga mu burasirazuba bwo hagati avuga ngo uwo mutipe nigeze kumwumva ngo yari umuntu ngo mwiza ngo abantu ngo bakundaga ngo ariko ngo bene wabo bahise bamwica. Iyo nkuru ni numvise nuko yarangiye. Uwo muntu yarapfuye arazuka agufitiye impano y'ubuzima agufitiye imigambi myiza. Uwo yapfuye akazuka yazura n'ubuzima bwawe. Hari umunsi umwe inkuru nziza isi yakiriye inkuru nziza ko Yesu aje mu isi. Bararirimba ngo mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana mu isi amahoro abimugo yishimira. Hari umunsi umwe isi yakiriye inkuru nziza hanyuma kubera ku isi yari umwijima. Yohana haravuga igice cya mbere haravuga ngo yaje mube abe ntibamwemera ntibamwakira icyakora abamwemeye bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bubahindura kuba ishama. Muri aya masengesho Imana ikaduha ubushobozi buduhindura kuba. Yesu ahunga ari uruhinja yukoresheje vore y'indege kuva aho yavukiye kugera aho yahungiye ni birometero 1000. Ni urugendo rw'ukwezi ku muntu w'umugabo azi kugenda mu butayu. Iyo hashushe haba munsi ya zero no haba hejuru ya dogere 40. Iyo hakonje haba munsi ya zero. Mundebere urwo ruhinja ukwezi kose mu butayu ukuntu yari amerewe. Hanyuma nyuma y'imyaka 3 yarazamutse agaruka i Nazareti. Ntiyatura i Yerusalemu mu mugi atura mu buvumo iryo buye babagamo n'uburira cyahari. Hanyuma Yesu yabaye impfubyi ku myaka 19 asigara areze bene wabo bamwita ikinyendaro. Yakobo yaranditse aravuga ngo hahiga uwihanganira ibimugerageza kuko namara kwemego. Yavuga mwene nyina Yesu yarazi ibyo bamukoreye bibi. Hanyuma atangiye umurimo ntiyawutangirira Yerusalemu. Urabona amadini yose atangiriye Kigali kuko niho dutura. Biragoye gutangirira Nyaruguru na Nyabihu. Biragoye umuntu yagize umuhamagaro ajya gutangirira hariya. Yose ni muri kapitali. Hanyuma atangirira i Galilaya y'abapagani mu gihugu gicuza umwijima ahantu hatuye abazerote batawe. Abazerote bari barigometse ku Bagiriki n'Abaroma n'ahantu hahora intambara. Hari ahantu hacuza umwijima abari hatangirira umurimo. Nihuse ajya gusoza urugendo rwe kugira ngo ajye ku musaraba hari ku wa kane nimugoroba.
akora igaburo gera ahita yambuka kurera yono ni nk'ikilometero kimwe ajya gusenga imibabaro yose yagomba guhura nayo arayihishurirwa abiri byuya bivanze n'amaraso inshuti ze magara ziramusinzirana ntibagira icyo bamumarira ntibamufasha gusenga azaho barera babwira ngo ntimurushe mubana amaso na byibuze isaha imwe habahaje igitero kiramufata mu ijoro rimwe yagiye mu nkiko kwa Ana kwa Kayafa kwa Pilato kwa Herode bamugarura kwa Pilato nanone ijoro rimwe bamufungiye mu mwobo wa metero eshanu niba hari ahantu hambabaje inshuro zose nagiye muri Isirayeli ni kwa Kayafa ku cyicaro gikuru cy'idini ry'Abayuda hejuru bahatorera amategeko munsi n'ubuvumo biciramo abantu n'uyu munsi hacari koroshe bababambaho ni gute mu rugo rw'umutambyi mukuru habagereza gute gute ni gute mu rugo rw'umutambyi mukuru bahicira abantu uwatsindwa n'amategeko ya Kiyuda hejuru mu rukiko ubwo bamujyana hasi bakamurangiriza Yesu bamujyanye muri uwo mwobo hanyuma bamukorera umusaraba upima ibiro hafi ijana kariya karere kuko kagira amaho y'imishubi maremare kuko ari ubutayu bamukoreye ingata yikoreza umusaraba y'amahwa bayinjiza n'inyundagira ku bwonko neza umuntu mukuru agira litiro nk'eshanu z'amaraso muri we Yesu yavuye amaraso litiro eshatu n'igice impamvu yagenda agwana umusaraba nuko ataragifite imbaraga zo kuwikorera kugeza ubwo amushakira Simoni wa Arimataya kugira ngo awumufashe bari bamukubise inkoni z'Abaroma zigira imikobe irindwi ku mutwe hari kuroshe bakubita ikazana inyama Yesaya yaravuze ngo bazaca amaterase ku mugongo we yasuzuguritse ubwo rugendo yarugendanyemo na mama we mama we adafite icyo abikoraho mwibuke ko Simeoni umunsi bazana Yesu ku munsi wa munani kumumurikira Imana Simeoni yaramubwiye ngo wa mudamu uwo mwana ukikiye azaba ikimenyetso kigigwa impaka kandi nawe inkota izagucumita mu mutima uriya mubyeyi yarababaye mwababyeyi imwe kubona umwana wabyaye yambaye ubusa ku musaraba uko yavutse afite imyaka 33 bibutse ko bamubambishije afera bitu ya 12 y'igihe idasenye neza izuba yaremye ribonye umwami yariremye yambaye ubusa yifuka mu maso habubwira kabiri amasaha atatu isi yaremye inanigwa kwakira umwami ibitare birameneka hanyuma umwenda ukinza aherucikamo kabiri kuki umwenda ukinza ahera wacitsemo kabiri mu isezerano rya kera hijya y'umwenda ukinza ahera habaga isanduku y'isezerano yari ihagarariye imana muri icyo gihe kubaho kw'imana igihe bahunga mu bunyage bw'imyaka 70 ntabwo bazaho Yeremiya yayihishe ntibongeye kuyibona bo bagumizaho rido umwenda uremereye cyane nkaho hijya hakiriyo isanduku y'isezerano ngufitiye inkuru nziza nawe wemerewe kwigerera hera Yesu yinjiye ahera ari umutambyi ahinjira ari igitambo abirangiriza icyarimwe natwe dufite uburenganzira turi abami n'abatambyi mu bwami bw'Imana hari imigwi ine yaje mu rupfu rwa Yesu umugwi wa mbere n'abantu baje gufindira imyenda yambaye Yesu yari yambaye ikanzu idafite ayiteranyirije byari bimeze nk'imyenda bambaye mu butayu agakweto bambitse umwana yavutse yarakuraga n'agakweto kagakura kuko ntibari bafite abahindurira inkweto ikanzu bambitse akana kavutse yarakuraga n'ikanzu gakura niwo mwenda Yesu yari yambaye bari bara
igwaye inzika ngo bazayitware. Hanyuma bayikoreraho ubufindo barangije umwe arayegukana. Ndagira mbabwire ko mu itorero hari abantu bazanywe n'iby'isi, amasengesho yabo ni imyenda, ibintu by'isi ni byo basengera. Iby'ubugingo ntubabaze, ico uwo intego yabo babonye iby'isi ibindi baba banyuzwe. Hijya y'iby'isi Imana yaguhaye izakugerekereho ubugingo buhoraho. Yabiguhaye icy'ingenzi cyane. Umugwa wa kabiri waje mu rupfu rwa Yesu n'abantu bizi ibyo kubabaza. Ako ga service kabagaho mu gisirikare cy'icyo gihe. Tekereza ko basanze ibisambo bitarapfa ku musaraba, batanguranwa n'isabato bakabivuna amaguru ngo bajye mu isabato. Bageze kuri Yesu basanga yapfuye, ariko nibyo bari barize, bamutera icumu arapfa. Yari yapfuye, mbuze baramushinyagurira, reka mbyite gutyo. Bamushize mu mva, bayishyiraho ibuye ripima toni 2500, bayihomesha kaburimbo ikomeye kugira ngo atazazuka. Bashaka n'abasirikare kabuhariwe mu kurinda, barinda iyo mva. Byasaga nk'aho birangiye, ariko nanone ntabwo byari birangiye, byari bitangiye. Kuko kare ku cumweru mu gitondo, marayika yavuye mu ijuru akuraho igitare acyicaraho, hanyuma Yesu arazuka. Abaje kumva kare basanze yazutse, barabwiye ngo kuki mushakira umuzima mu bapfuye. Nagira ngo mbabwire, ibi tuvuga hano ntabwo ari igipindi. Si ukugira ngo mumare kabiri, si ukugira ngo mwiyumve neza gusa. Ibi bintu turimwo ni imbaraga zihindura, ni imbaraga zikora. Nubwo mwese byaba bitarabakoreye, ngiye byarankoreye. Ni ukuri, ndi umwe mu bahamya b'urupfu rw'umwami. Ndabizi ko Yesu akiza ingeso, ndabizi ko Yesu ahindura, ndabizi ko ubugingo buhoraho bubaho. Nzarinda mpfa ari byo nshizera, niwe nzira, niwe kuri, niwe bugingo, nta ujya kwa data atamujyanye. Kugeza ku mwuka wanjye wa nyuma, nibyo nzaba ngihamya. Nigeze kubabwira hano, abantu bareba televiziyo yitwa TBN, hari akavideo k'ubushakashatsi kakozwe n'Abayahudi n'Abanyamerika kavuga ku rupfu rwa Yesu, n'abasiyantifike badakijijwe. Bapimye ADN yo kuri ya misumari nababwiye kukira cahari, bapima no ku musaraba, bapima no mu mva, basanga birahura, ni koko yarahajyana. Bagira ikibazo kimwe cyo kwibaza, ni gute yasohotse mu mva, nta muntu umwe yasunika toni 2500. Kubera ko atari abakristo rero, konkirizo yabo iravuga ngo imbaraga zamusohoye mu mva ni force magique. Ariko twebwe turabizi ko bitari force magique. Imbaraga z'ubumana, imbaraga z'umuzuko zirashakorera mu itorero. Zishobora kugukiza kanseri, zagukiza sida, zazura ubuzima bwawe bwishwe n'ibyaha, zazura urugo rwawe rugiye gusenyuka, zagukiza inyota y'inzoga n'irari ry'ubusambanyi. Izi mbaraga zirashakorera mu bizera, zirashakorera mu itorero. Muri iyi minsi 40 tugiye gusenga, icyampa imbaraga z'umuzuko zigakorera mu buzima bwawe, ukazumva ko zihari. Muri iyi minsi sinakijijwe kera, birumvikana, ariko mu myaka mike maze mu gakiza, hari igihe nabonye izo mbaraga zikora. Nigeze kujya mu giterane ahantu, mpahurira n'umugabo w'umunyamasengesho yuzuye imbaraga z'ubumana. Hanyuma aravuga ngo tugiye gusenya imirimo y'umwijima muri aka gace, yirukana abadayimoni. Abantu bari muri iyo stade bafite abademoni babakubita hasi,
imbaraga zigenda ibirometero 4 kuva aho stade yubatse. Abantu bose bafite abademoni bari muri ako gace babakubita hasi babazana muri stade. Ubizo mbaraga tuzuzuye ntacyo zahindura muri koridoro hano hirya. Izi mbaraga ziturimo ntacyo zakora ku bana bacu bari muri bya bindi munsi. Izi mbaraga ntabwo zikwiye kwambuka hano hakujya y'umuhanda hano zigakura abagabo baharara kugera mu gitondo mu kabari. Izi mbaraga nta mpinduka zikwiye kuzana. Yashoje uwo muvugabutumwa avuga ngo dusengera abagwayi, hanyuma bwije aravuga ngo n'abadakiza aka kanya ejo bazaba bagikira na nijoro murakomeza mukire. Ndavuga umusaza arananiwe, ariko natangajwe no kumva saa 8 nijoro umuntu avuga ije induru ngo akaguru kararambutse, ukumva undi aravuze ngo amaso arahumutse. Nta giterane kikihari, twese twataje kubera imbaraga z'ubumana zari kuri uwo musozi. Muzi ko Samuel yarakijijwe n'imyenda yambaye ikijijwe n'umusozi atuyeho nawe ufite imbaraga z'ubumana. Igihe Dawidi yamuhungiyeho, Sawuli akohereza ingabo kumufata, bageze aho umusozi utangirira bavuga mu ndimi byo kumufata babivamo, hanyuma yohereza n'abandi nabo bafatwa n'izo mbaraga. Byageze igihe ngo Sawuli arihagurukira n'abamurinda, nawe ageze aho afatwa n'izo mbaraga. Baravuga ngo hajya Sawuli nawe yari mu bahanuzi. Icyampa imbaraga zikaduhindurira urubyiruko, zigahindura abagabo n'abagore bacu, zigahindura imigambi mibi, zikazana impinduka. Kunamisha amaso dusenge. Billy Graham yagiye ahantu John Wesley yasengeraga apfukama, aho yapfukama aravuga ngo biracashoboka, bari ngiye gukoresha biracashoboka. Icyampa bikantangiriraho nawe bikagutangiriraho. Nagira ngo dusengane n'umuntu yumva yifuza izi mbaraga z'ubumana ko zakorera mu buzima bwe. Icyo zakora si nkizi, wowe ukibwira Imana, bwira Imana ngo reka zizane impinduka. Uhari wahaguruka tugasengana. Data, mu izina rya Yesu, uyu mugoroba tuguciriye bugufi. Imbaraga zakuzuye mu mva ziracakorera mu bizera, ziracakorera mu bagukunda. Reka zihindure ubuzima bwacu, zihindure imibereho yacu, zihindure kubaho kwacu. Izo mbaraga zitatanye imbaraga mbi ziduhiga. Hari igihe wahamagaye Gideyoni ushaka gukorana nawe kandi ukamukoresha iby'imbaraga, agira ubwoba ko abantu ari bake. Yari afite ingabo 70,000 bigiye kugwana n'ingabo 120,000, nabwo uramubwira ngo baracari benshi. Bamanutse mu kukagezi umusigariza 300, uramubwira ngo niba ufite ubwoba genda wumve iby'abamidiyani barose. Ngo ahageze ari kumwe na Puri yumva umuntu umwe avuga ngo narose irobe ry'ubugari ngo rimanutse risenya amahema y'abamidiyani, undi aramubwira ngo icyo si ikindi ni inkota y'Uwiteka na Gideyoni. Izo mbaraga zarakoze arabatsinda. Turasenze ngo umutsima w'ijambo ry'Imana urimbure amahema y'abadayimoni, urimbure ijambo ry'Imana ririmbure imbaraga mbi zose mu izina rya Yesu Kristo. Twifuza kubaho ubuzima bwejejwe, twifuza kubaho tudatewe ubwoba n'ibihe, tudatewe ubwoba n'ibihari, ahubwo duhagaze mu mwanya ukwiriye. Turagushimiye kubasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba. Izina ryawe rigahabwa icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen.